Uretse kandi hari ibintu biba mu Rwanda abantu bakijya ngo koko ni nko kubeshya cyase ni nka comedy cyangwa se mukanya tuvuze ibyo umuntu ibya Kevin ugiye kurega Libu muri Libu hari ikintu cyabayeho mu karere ka Kayonza Rwamagana n'abatubuzi urumva zira nkure byiri zashoreranye imitabati cyaze banzu dutemo kwanza adushyirireho amafoto Kayonza Rwamagana Kirehe Nyagatare kuturere twose mane uri kubyumva kuturere twose umuntu yahamagaye abantu arabakusanya bose abarangira akazi cyane cyane urubyiruko nirwo birumvikana abakobwa n'abahungu ibaze ko yari twaje matera noneho hanyuma rero ayo gusha umuntu ariko sinakarenga kuko ningingo twa tukuganiraho ati igitwe harimo safi buriya nuzi ko ntibagirwa ubukaga bw'igitwe ese kirema ariko umuntu wundi nari ngiye kukubwira w'igitwe naba nikozeho ga buri munsi ndamukizeza Safi Madiba nawe ariko iwabonaga ari igitwe ngo yize igitwe iwabo ni mu ruhango Safi oya Safi ni igitwe igitwe munsi ikibuga cyakoreje icy'umupira w'amaguru nari nzi ko ahubwo yize kuri koreje ahubwo iwabo ari mu ruhango mama we yakoraga muri koreje ariko akazi yakoraga guhenda singombwa kukavuga ariko yakoraga muri koreje bamwita ama Safi yari umuma mukunzwe cyane hari muri koreje nanone nawe yize muri koreje nawe yizeyo Norris Bernard bagenzi director active ko kugashatse kuvuga Dereke niwe wahize anarine sana hanyuma abo bantu bari kureba rero kuri YouTube abantu bari bagifoto kuri YouTube twisubirire hada za Kayonza harya ubwo nugwera Kayonza tumanuka ni Rwamagana nugwera Rwamagana Kayonza hagakurikiraho kire oya bahise bataruka ubwo ngo batarutse za ngoma na Nyagatsibo bagiye Gatare na Kirehe uwo muntu rero yahamagara urubyiruko ati nyaboneka imirimo yarabuze ngiye imirimo yambanye myinshi tije guha akazi gute mu buri mirimo mari gute mwa gute mu buri akazi kandi abantu bamamazaga imyenda cyaravuga ngo barabahenze birambabaza undi nayo yagize akazi birambabaza nabuze akazi birambabaza urumva wagira nara abantu bumvishira itangazo wagira uyu muntu baravuga ati aze ewanazari manu baranyeye se ukwiyandikisha karahava akwiyandikisha rero byasabwaga iki ngo kumuntu ajya kwiyandikisha yatangaga ibihumbi 13 by'amafaranga y'u Rwanda bakamuha inyemeza rw'icyo yishyuye iteyeho kashe iyo natiri namba hanyuma ubwo nyine iriho amagambo yanditse ngo ni Vision Care Limited Kigali Rwanda Vision Care Limited Kigali Rwanda nicyo kigo nyine kijya kuba akazi nyuma yo gutanga ibihumbi 13 byo kwiyandikisha bamaze kwemererwa ko akazi bakabonye bati nyabune kuzinge buri kana kari ko kose kuko akazi karita gatangira uze wowe uze kwiyandikisha kuba uze kwiyandikisha uzanye matera hoya babaga biyandikishije nukuza gutangira imirimo ahubwo mane no ayinyingo ayinandi babakaga nyuma arimo bintu bya 500 ayanga ngakaba ngo rinyemeza bwishyu Nubwo batangaga na bi na bi ariko jawe none rose warwante kije ngo ndinda zisigaye zifite tini namba none nabateka mitwa sigaye bafite IBM ubwo reka nzuzi ndaya zose tuziranye Jihad ni we njano bavuga ati maraya mwese nizere ko mwaramutse neza nkumva baranahamagaye yaba ari yo arabasaba babyutse ubuvuze ngo reka nzuzi ndaya tuziranye ngo kuvuze ngo indaya zose ubwo yuza ko nyuma hari izindi utavuze reka sha akavuga mu bizina ryo akavuga sha urumva abavandimwe rero bamureba n'utumatera ngira ngo yemeye ashyiraho indi foto y'umwari rwose ndabonaga mwiza nakamatora gahagaze iruhande rw'inyo ni gikapu ubu ngubu yazinze baba bahe baseze ati nyabuneka gye icyumba cyane mushaka wasanga ni wakodeshaga inzu nk'ibihumbi 10 ariko se ubundi byaje kugenda gute inkuru yose muri rusange bahageze barabona kuyaga bahageze ngire ngo wasangira abateka bahageze babura umuntu none umwe yaje ku giti cyo atazi ko urumva umuntu wabonye akazi hari giye batsimba ni nka babandi bari kwiriza ngo za company ngo ni bari STT ni bari Free Trade nibiki ngo zarabahombeje nyamara babirimo ntibatubwiraga abajamu baragiye bakajya bisarura udufaranga bamara kutubona
bakicecekera ariko batubura cyangwa bari aho byapfiriye bakaba ari byo batubwira itangazamakuru abanyamakuru mutavugane abarundi babonye akazi ntibabwira bagenzi babati hari manu yaguye kandi igitangazo nago bigeze bari sharing nta nuguri sharing mvuga ati mbonye umwanya umwe ari nge waburaga kandi urumva akazi karabuze akazi karabuze wowe ubugisha hanyuma rero baje barahahurira bose ngo bageze nka saa 3 ku rusengero niyo rwanda peri ya he ibi byahise binyibutse muri 2019 babantu bigeze guhamagara abantu kuri convention center bakahahurira ari ibihumbi n'ibihumbagiza convention center yuzuye no hejuru narindi iyo nkuru nagiye kuyikavaringa ku mutima ndi kuvuga ati nibareba nabi nanjye ndiyandikisha nubwo naje nk'umunyamakuru waje gukurikirana ibyo yageze yasanze yaturuye ihindura umunyamakuru ariko Aromba. Oya ndabyibuka je uyu munsi nari ndi convention ko nari nanasokanye n'umugore n'abana. Mbasigahirya muri restaurant. Kuba papa buri muryango family yo muri busoke saa 3 za mu gitondo bamwaje. Oya nacyo reka tubyemere. Hanyuma ugeze uravuga ati nyaboneka fagitire yari kwishyura ngaho yibike kure reka y'amakuru abangezeyo ati faranga riri kumeneka hano kumeneka ndee bara abanyakenya nagiye mugiye kunyara nanubwo umugore namubwiye ibyo ngiyemo mvuga ati bibeshye gatoya nanjye mita niyandikisha ariko ikintu cyatumye niyandikisha naje kuwasanga abantu benshi ku buryo no kubona urupapuro rwo kwiyandikishirizaho byari ikibazo gikomeye cyane kuko buriya leta bijemo n'abantu batararangiza kwiyandikisha yes ibingibi byo rero leta yaje kubizamo gute ibyo ngibyo rero leta yaje abo bantu barimo barashakishwa nubu ntago baramenyekana ariko baraza kumenyekana ibyo aribyo byose so iyo nkuru rero nayo y'ubutekamitwe tuyivuyeho tujye ku bundi butekamitwe